ni nkiza mbere tukaba umuranga mu gihe mufite gahunda yo kugura cyangwa kugurisha imitungo itimukanwa amazu ibibanza amasambu n'ibindi uyu munsi rero tukubereye mu karere ka rwamagana umurenge ni wa munyeginya akagari ka cyarukamba n'uwo tuje gushyira ku isoko iki kibanza uri kubona ni ikibanza kinini gifite metero kare ibihumbi bine magana arindwi mirongo irindwi n'icyenda urumva ko ni hafi igicu cya hegitari uko hegitari igira metero kare ibihumbi icumi igice cya hegitari urumva ko ari metero kare ibihumbi bitanu urumva rero habura gatoya kugira ngo hagire igice cya hegitari ahantu rero haragurishwa miliyoni mirongo itatu z'amafaranga y'u rwanda duhamagare kuri zeru karindwi umunani umunani mirongo itanu umunani kane cumi na gatanu ubundi wibikeho ubu butaka kuko uri kugurishwa amafaranga makeya kandi ikindi uri ahantu heza uberanye n'ibikorwa bitandukanye byabyara umusaruro ikindi nakubwira hakora ku mihanda ibiri umuhanda w'umunsi n'undi ugica ku ruhande ukizamukaho ikindi kandi kiri hafi y'umuhanda wa kaburimbo muri metero mirongo itanu kugira ngo ugere ku muhanda wa kaburimbo ni ahantu heza rero nkuko nawe uri kubibona kuri wowe rero ugeze kuri nkizamabure tv ari ubwa mbere ntutambuke udakoze sabusikarayibi ni kuri iryo jambo ry'umutuku ukandeho unyeganyi ntizigira kugira ngo ujye uba wa mbere mukubona ibice tugufitiye tukimara kubishyiraho urakoze ukomeze kugira ibihe byiza